Dutangiranye agafilime kacu n'abakobwa beza cyane. Aba bakobwa bari hano ku mazi. Uko bari ku mazi, hano hari umusore urimo kugenda rwose asunika imisatsi adafite, arimo kwiryagagura nyine biri aho ngaho. Uko arimo kwiga rero, akajya asuhuza abakobwa babiri bari hano hakurya kuri pisine, ndetse akajya abapepera cyane. Nawe rero yari ahagaze hano iruhande rwa pisine. Mugenzi we yatangiye kumuhamagara ati ariko se waje tugakora amasuku tugasoza. Mu gihe arangaye kugira ngo asubize mugenzi we, yahise yikubita muri ya pisine ndetse no kurangarira ba bakobwa beza. Arangije mugenzi we nta kindi kintu yakoze, yahise yinjira muri pisine. Barakwereka rero hano hari undi musore wambaye kositime nyine arimo araza agana hano kuri pisine. Yabonye ibiri kubera hano, hari umukobwa mwiza cyane wunamye hejuru ya wa musore, arimo kumubwira ati kanguka rwose wigenda. Umusore yahise akanguka aravuga ati mabuja ni wowe rwose, ndumva nishimye cyane kuba rwose urimo kumfasha. Gusa namwe nyine uko mubireba, uno musore bisa nkaho rwose akunda mabuja. Ako kanya rero nta kindi cyabaye, mabuja yegeyeyo. Akimara kwegerayo, wa musore mugenzi we nyine uwo bafatanya gukora amasuku niwe waje kumufasha kugira ngo abashe gukanguka amere neza. Akajya amubwira ati bro kanguka rwose. Undi yarakangutse, akimara gukanguka aramubwira ati mana yanjye, uri inzozi mbi rwose za mbere naba ngize. Ati ngewe numvaga mabuja wanjye ariwe urimo kumbyutsa, ariwe urimo kunkoraho rikaka. Ati none reba koko ni wowe. Ati rwose ndumva ngize n'uburakari n'umujinya mwinshi. Ati reka nibyutse. Ako kanya agiye kubona, abona mabuja we nawe arimo aramwegura. Amaze kumwegura arahagarara, ndetse wa mugenzi we akomeza kumufasha. Arebye hano imbere, yahise yikanga abonye nyirabuja ndetse n'undi mukobwa, bose uko bari hano kuri pisine. Arangije aravuga ati mabuja, ati rwose none se nawe nitura muri pisine wari uhari? Ati rwose ubonye ukuntu bigenze? Ati rwose nari nabarangariye rwose babyeyi. Ati rwose ntabwo nzi neza ikintu cyari kimbayeho. Arangije yahise amubwira ati rwose twakubonye ukuntu wari waturangariye, uyu nguyu ni mushuti wa nyirabuja. Nyirabuja dore ni uwo wambaye akabikini k'umukara hose. Arangije umusore baramusetse aravuga ati ariko bisa nkaho rwose wari waturangariye, ndetse kugeza ubwo wikubise muri pisine. Hano rwose barabaserereje. Barangije nabo bagira isoni, barangije baravuga ati mana we, ati twasebye rwose. Ati noneho by'umwihariko ngewe rwose Daniel, ati ndarutanze. Ati na mabuja ahise ambona nikubita muri pisine. Ati ubuse koko nzajya munyuraho ndi kureba gute? Hano mabuja we rero nta kindi cyabaye, yahise abwira mushuti we ati mva Stella, ngwino twigendere rwose, naho aba basore bo nimubihorere. Bagiye kugenda, wa mushuti wa Daniel yahise avuga ati mabuja, ati rwose murakoze cyane. Ati twari twishimiye kubabona hano ku mazi muri kumwe natwe. Ati bye. Ati rwose namwe mwakoze kutubanisha, byari ibihe byiza. Barishimye ndetse batangira no kubasezera ubutaruhuka. Gusa hano abasore bombi basa nkaho bakunze ba nyirabuja babo. Arangije rero hano nta kindi cyabaye, Daniel yamukubise mu mutwe. Arangije aramubwira ati reba nk'ibintu ubu nkoreye. Ati none se nkukoreye ibiki? Wowe twari turimo turakora amasuku, ariko reba ukuntu baba bavanze ibintu. Utangiye kuvugisha mabuja ndetse nkaho bidateye kabiri, uyikubise no muri pisine. Ati urabona akazi k'uyu munsi rwose utakagize karekare. Daniel rero ako kanya yakomeje kwisobanura, arimo kumubwira ati rwose nanjye urabizi neza ko atari njyewe byaturutseho. Mushuti we rero nawe akajya amubwira ati rwose gerageza unyumve. Ariko ubwo ngubwo bakomeje gusigana kuri ibyo ngibyo by'uguye muri pisine, ndetse n'ukomeje kugira akazi ibintu birebire, ndetse n'ukuntu bagomba gutereta abamabuja babo bari hano. Hano rero hari mabuja ndetse hakaba na murumuna we, ni ukuvuga ngo nyine baba bari kumwe mu buzima bwabo bwa buri munsi. Hano rero baje kwiganirira, batangira kuganira, baravuga ati ariko se, ati kubera iki ubundi bisa nkaho bari abasore barimo kuvanga akazi kabo? Ati rwose nanjye simbizi. Ati ariko ukuntu ngewe rero nabibonye, rwose uriya musore Daniel arimo rwose arashaka kugutsindira. Ati sinzi niba nawe wabibonye rwose. Ati reba kugira ngo yikubite no muri pisine akurangariye. Ati rwose ngewe sinzi ukuntu ndi kubyumva. Ati ariko nanjye rwose uriya musore wundi bari kumwe rwose ndi kubona byavamo ndetse byagenda neza. Arangije ati uri kureba ukuntu basa neza. Ati uzi yuko utamenya yuko bakora hano rwose amasuku kuri pisine muri iyi nyubako? Ati rwose basa neza. Ati mu bigaragara amafaranga yabo rwose bayakoresha neza, ntabwo bayajyana mu bintu by'ubuyoga ndetse n'ibindi bintu biri aho ngaho bidafite ikintu bibamariye. Arangije hano mabuja rero yarishimye. Ako kanya barakwereka
hari undi musore waje akimara kuza hano ba Daniel baramubonye barangije baravuga ati uriya mutipe si we utereta mabujara. Undi aramubwira ati nicyo rwose, ati se buriya kije gukora iki koko, kije kumubangamira. Hano rero barakwereka wa mutipe ahageze, wibuke neza yabonye uno mugore cyangwa se uno musheri we arimo kusa nkaho yunamye kuri Daniel, arimo kumuha umwuka ndetse arimo kumufasha kugira ngo abashe kongera kuzahuka igihe yari yikubise muri pisine. Rero Daniel yahise abibona yuko atangiye kubwira nabi mabuja wiwe, kandi murabizi neza kuri Daniel na mabuja nyine harimo akantu, usibye ko mabuja nyine nawe atabizi neza. Hano rero umusore yatangiye gusigana, arangije aramubwira ati ako ubundi uraza ubwira mabuja wanjye nabi hejuru y'iki wa musore we, ati urabizi neza ubundi ko utagomba kubwira nabi igitsina gore uko wiboneye. Ati hoya none se ibintu ndimo ndumva nibyo. Uno musore yitwa Paul, uyu wambaye kositime ndetse usanzwe ukundana na mabuja. Arangije rero ako kanya yahise avuga ati umva rero wa musore we, nimba uzi ubwenge va hano ugende, cyangwa se ngewe twambarane nyine nkukubite. Ubundi ni gute umuntu nkawe ukora amasuku wisanze hano hantu urimo kurwanira njye nawe n'umugore? Arangije yahise amukubita ingumi ya mbere. Akimara kumukubita ingumi ya mbere, wa musore kwihangana byaranze, agiye nawe kurwana, mugenzi we disi yahise amufata. Akimara kumufata rero arangije aravuga ati nyakubahwa rwose mutwihanganire, mugenzi wanjye Daniel yaraye anyweye inzoga nyinshi ahari, ubanza ariyo mpamvu ari kwitwara nabi gutya. Arangije hano Paul yahise anavuga ati ngewe rero izo nzoga nshobora kumukubita rwose nkazimumaramo, hahandi rwose atazongera gutekereza kumbangamira. Arangije hano nta kindi kintu cyabaye, wa mabuja yahise avuga ati murekere kurwana, ndetse na Stella aravuga ati rwose murekere kurwana kubera ko ntabwo ari byiza. Ati ese ubundi we bite byawe, kubera iki uza urwanaho kugira ngo usuhuze abantu neza? Ati rwose umbabarire sheri wanjye ndakwinginze. Ati urabona yuko rwose bisa nkaho rwose nari ngize uburakari kubera ibyo naturutse hirya ndimo ndabona. Ati none se wabonaga mwunamyeho hari ikintu kibi ndimo ndakora? Ati ariko ndakubabariye, nizere yuko ibingibi bitazongera. Urafuha cyane ugakabya. Yahise amusoma ku kiganza, akimara kumusoma ku kiganza nyine nko kumusaba imbabazi, yahise bagenda bajya kwiyunga. Abangaba rero nabo baje hano. Arangije aramubwira ati Daniel narakubwiye, reba ukuntu uba urimo noneho kubizambya byose, noneho ugiye gukubita sheri wa mabuja. Ati se ngewe nabuzwa n'iki kumukubita mu gihe arimo kubangamira umuntu nkunda ngewe mbireba? Ati ibyo ngibyo ntabwo nabyitaho. Ati Daniel humuka, none se uratekereza mabuja we wamutsindira? Urabona wowe rwose yagukunda kandi agasiga uriya musore we bogari kuriya usa neza. Undi aramubwira ati yanamusiga ariko ku bwanjye buriya nta nubwo ubizi. Ati ngewe nigirira icyizere cyane. Ati rero ibyo bintu byivane mu mutwe n'undi munsi. Ati kubera ko we ntabwo uri tape imwe cyangwa se ntabwo uri ku rwego rumwe na mabuja. Hano rero Daniel yarahumetse rwose yinjiza umwuka, arangije aramubwira turabizi, ngewe rero kubw'iyo mpamvu mabuja ndaje mutsindire, ndetse ngiye kubikora nk'akazi nyine mbikore nk'intego nihaye. Arangije aramubwira ati none se ubwo ngubwo uri kumva wabigenza ute musore mwiza? Ati ariko urareba ukuntu nabo baba batureba nyine ubona yuko basi batwishimiye. Ati rero ibyo ngibyo ndaje ndabikoresha nyine. Ahangaha rero bari bicaye nyine kuri pisine barimo baraganira, ndetse uko barimo baraganira wa musore Paul ukundana na mabuja yatangiye kuvuga ati ariko ubushakashatsi bwagaragaje yuko bari abajama nyine bakora amasuku ahantu nyine mu ngo z'abantu cyangwa se na hehe hose. Ati rwose baba ari abahanga cyane. Ati kandi ubuhanga bwabo rwose bushingiye ku mibare. Hano rero bahise batangira kubaza wa mushuti wa Paul ati ese watubwira rimwe uteranyijeho rimwe harya buriya ni kangahe? Arangije ahita avuga ati ni kabiri. Ariko no kubibara byari byamugoye rwose, hahandi yifashishije intoki kugira ngo abibare atibeshya. Ati rero bahise banamuseka ba bakobwa ndetse na mabuja bahita bamuseka, barangije baravuga ati urabona yuko wibeshye. Ati rwose ibyo ngibyo nta hantu bihuriye. Ati urabona yuko rwose no kubara rimwe uteranyijeho rimwe rwose byamugoye cyane, yifashisha ibiganza ndetse intoki arazibara rwose biratinda. Rero hano bakomeje kuganira, arangije aramubwira ati buretse gatoya, ati buretse nongere mubaze indi mibare. Ati ngenda bizi neza yuko bavuze ko umubare munini wabo
baba bazi ubwenge ndetse bazi n'imibare bya hatari. Arangije aravuga ati none se musore waretse nkongera nkakubaza, ati none se kabiri uteranyijeho kabiri byaba ari kangahe? Arangije yatangiye kubara aravuga ati ako ngako ni kane. Barongera bamubaza ikindi kibazo ati none se 56 ukubye 56 byo byaba ari kangahe? Atangiye kubara nanone ngo akoresha intoki, urumva ibyo ngibyo ntabwo yari kubara n'intoki ngo abashe kubirangiza. Ako kanya Paul yahise aza, arangije arabasubiza ati 56 ukubye 56, ati rwose twabona imibare iyi n'iyi ngiyi. Arangije Paul akimara kubisubiza wa musore Daniel, ahangaha rwose Paul yahise aseba, arangije aramubwira ati rwose gerageza ubaze n'ibindi, utagira ngo ni mugenzi wanjye wari wifatiye nyine urimo kumubaza imibare myinshi. Hano mabuja nawe yahise agiramo ubwoba, arangije aravuga ati noneho reka njyewe nkwibarize ureke ibintu by'ihangana ryawe nyine na Paul. Arangije aravuga ati none se ufashe amafaranga 556 n'ibice warangiza ukabikuba inshuro 54, ati wabona amafaranga angahe? Arangije yahise abara neza, ako kanya nta n'iminota iciyemo yahise babwira ati rwose mwabona miliyoni izi n'izi n'izi nta kuzuyaza. Hano bahise bavuga ati ati noneho rwose turumva uno musore ari umuhanga cyane. Hahandi rero wa mushuti wa Daniel nawe uwo bafatanya gukora amasuku yahise avuga ati we uzi ko kuko uyu musore ari umuhanga bimwe biteye ubwoba. Hano rwose mabuja yahise avuga ati ubuzi imibare kuri urwo rwego? Undi aravuga ati yego cyane rwose ndayizi, ngewe nize imibare hahandi umutwe wanjye ukora neza. Hano abakobwa bagizemo n'ubwoba baremera, aravuga ati ngewe rwose mfite ubushobozi bwo kubara ibintu byinshi cyane bishoboka, upfa kuba ari imibare ndetse ntitaye kureba aho byanditse cyangwa se aho nabyanditse, ati kandi ndibuka bimwe bishoboka. Hano rero umusore uko yakomeje kuvuga imibare bagiye bafatana karikatrice bakajya babara bakavuga ati we uzi ko koko ari byo? Hano rero mabuja yahise avuga ati none se musore hari ikibazo njyewe ndamutse nguhaye akazi rwose nkakwihera akazi keza katari akangaka k'amasuku ukora? Undi yarambwira ati urakoze cyane, ahubwo reka tuzahure ejo ni nuko agafilime kacu kagenze, turabakunda cyane.